ariko nkubaza kandi urashaka kunyitaho cyakora nkubwira aho kugira ngo njyewe wapfa mbere yanjye ariko wasinze sigose ibyo ni biki undi uri kumbwira aya maguru bora yaguze cyangwa n'Imana yarwaye nayo Imana yamaye wayakunze nyakwiherese cyangwa ushaka kureba hejuru yaho utaruzi oh Havesha ndatuma ngagara bose umva banyerekera ngaha muri izi ngaro nako muri ibingaro kuturumbutse wirukanka kuturumbutse ukibaguzwa nkaho hari icyo wikeka ubwo ntiwibye ariko abantu murashyanuka we uri umupolisi se kuburyo uje kunkora akazi umva abakobwa bo muri iki gihe ntago ntibizera byanga bikunze hari ibyo usize ukoze cyangwa ushaka kumfata ku ngufu mvuze indoro mfata ku ngufu jewe ahubwo buretse garuka hano reka ndebe ibyo usize ukoze aramuhitanye da ari he ararenze ndaguteza be byanyobeye ubu ndi kwibaza ikintu bari bagamije ikintu bashakaga byancanze ariko njye ikintu ndi kwibaza ibaza aramutse yapfuye ubwo urumva ibyo nko kutawe kuri ibintu bibi koko gupfa ko ntabwo yapfuye gusa bamuhaye uburozi ariko ibaze nk'ubu aramutse bamwibye ubwo urumva utabugiye kwiteza ibibazo hagati yawe na Sake oya birababaje kabisa Kamanzi agaraho Kamanzi ubu nta kintu nshaka kubona uretse amafaranga yanjye wambwa w'igisambo babarira ndakwiyamye kanze mvugane nawe kwanza toka niko ngurashaka iki wanjye Kamanzi nta kintu nshaka kubona atari amafaranga yanjye wambwa w'igisambo kibi umuntu nakumira barakuroze uri ikiki nje nawe urihe n'amafaranga yawe hora hena utanye mu kabari ndoje namara kundogo nsake maze agatsinda nta nubwo wiko byakubayeho wanjishiwe yambaye basenye bayo kwandoze wa mugabo nibe kwabayeho oh akoshe hadi njira natekereza nkibaza kweli aya maguru bora yaguze cyangwa n'Imana yarwaye nayo Imana yamaye wayakunze nyakwiherese cyangwa ushaka kureba hejuru yaho utaruzi ayala sheri niba unyemereye uyu munsi ndakuremera icyo yakikurenge ahubwo nushaka umbwire muremere umunsi wose sheri ndaje nkarya guhagarika byo kwihagarika tenda ariko ntutinde sio kamanzi nekuzana kitabu ndaje Now one none ukubwira cyako cyagutwara hanya urubaza kibazo manye baraye hanya urubaza tuma gutundira Salut.
Chérie, usisinzira se. Kanjye mwana kamanzi singana. hagararaho ngaho kuturumbutse wirukanka kuturumbutse ukibaguzwa nkaho hari icyo wikeka ubwo ntiwibye Ariko abantu murashyanuka we uri umupolisi se ku buryo uje kunkora akazi. umva abakobwa bo muri iki gihe ntabwo nkibizera byanga bikunze hari ibyo usize ukoze Cyangwa ushaka kumfata ku ngufu mvuze indoro? mfata ku ngufu jewe ahubwo buretse garuka hano reka ndebe ibyo usize ukoze aramuhitage da ari he ararenze ndaguteza be Nabivuga. Bensabiri uravuga. Nizeye igiti cyo none utazigera ukihakana. Nabyibutse musaza. Ubu simfasha cyawo. uzi ikintu nagufasha ngiye naguhuza n'uriya mukobwa urumva ukazatugwa gitumba hahita nkwereka igihano duhereza uriya mukobwa urumva neza Urakoze kuba binyemereye. Urakoze muvandi. Uriya mukobwa nako kanceceke. Reka nceceke. nuko nyine nta kundi aho ubundi mwana ibyo byo kuza utogota wangira utese hano ko ari iwanjye ariko nkaho umangamanga ujyahe kuko umva rebe igihe kirageze unsokere mu nzu yanjye ku kibi n'ikiza kandi vuba ariko runaka nakumiro koko sibwo useze izuba riva nje kwereka ko ntari umusazi ubu njenje witonde eguma ako se mada ubaye utanareba uje kwishora mu ntambara wabanje ugashaka ukuntu wareba ukabona kwishora muri iyi ntambara koko ubu njenje ekada nje kwereka ko ntari umusazi umva ngwaye agahe gato cyane kansokeye mu nzu kandi sinziyambaza ubuyobozi wowe nzakwicira mu kimwe mu cyumba cy'iyi nzu wandaya Miko musare Sambwiye ngo amafaranga uko yazi uko ariko kose wayafata genda icyuma cy'indege ma job ibindi uzabimbaze nyuma Okay Akiri ifoto Ariko ubwo urayireba neza cyane ndi kuyireba imeze neza umuntu ameze neza nzamuguterera inda nta nayimutera da Fana umunwa aho ngaho se nyina asanga umunwa munene nawe uzi gusa n'ikindi kintu ushoboye nawe uransebeje wananyandagaje pe uranyandagaje cyane wagira ngo umva nkubwiye rero uyu muntu nkweretse aha ngaha uri kumva neza kumva
ndashaka ko umunyicira. we naje rwose uzi ko nzamutse hariya n'amaguru ariko kiradore nakuzanye banzaniye se sawa rwose da ariko kamo wagabanyije ubugoryi bwo kubivangira mu kazi. ako si mwivangira mu kazi akakonja hano ngo dukore ibintu akazi nivanzemo n'akaye. Okay, ambara kondomu vuba vuba. Hanyuma se nimara kwambara kondomu Nimba utazi igikurikiyeho maze kuyambara nshinguka imbere. kumva iki urabona abantu batatu ubu niba ari tubone koko Uraba uri mu buryohe byo ntubyiteho. ubundi rega n'ubusanzwe ki rwose ndura kondomu ndanayitinya pe sinkubeshye interarerije pe Nonse kama urumva ushaka gushorera mwaho gusa. Nisigaramo n'uyimbaza. Nisigaramo n'uyimbaza. ariko nkasomyeho mpita nkubuga reka mbanze njye kunyara Kama kaza kunyinisha umaze kutumangira ubushake bwo kubishaka. ni ukwihagarika reka nihagarike noneho ndahita n'ukuri ngaruka rwose ni ukwihagarika gusa reka njye nkubwire ni ukuri kubana Oya. Nyamu. Kama urimbwa ugiye mu bagabo ngiye kuziba ubugabo. Hano ngo ndakugurinze ukagenda utanayinywa. Kananayinywa utanamomba. Urimbwa gusa ndaye umugabo. Kama nabi. Cheers, man. Cheers. Ubundi kuganira. Buriya kuba ndi kumwe nawe byonyine birampagije. Really? Kandi nizere ko uyu munsi ubuze kunshimisha. No, Sache. Attention. Uziminwa amahirwe y'ubujije wowe. Iyi minwa ubona ni ikirombe cya zabu. Urasuzuma uko wishakiye. Nanjye ibyo nibyo nashakaga. Sheri ni ukuri. Mbabarira. Mbabarira nanjye ibyo nibyo nashakaga. Numva buri kimwe cyose nifuza, nanjye ndaguha buri kimwe cyose narimo. Niteguye gukora buri kimwe cyose. Ariko nizere aya mabono yawe nawe ndibuze kuyabona live. Apana byanze kuyabona nawe yazunguruza mu ipantaro no mu ijipo. Ni live neza. Buri kimwe cyose ndagifite kubwa bushiri. Humura. Ariko sheri ifite akabazo gakomeye. Akahe kabazo? Uzi ko nyiri inzu muri amezi 10 yose ntaramwishyura amirena. Amezi 10 ntaramwishyura. None se yari yarayeguhaye akaba yisubiye cyangwa yarapfuye none akaba yazutse? Ariko sheri uzi ko ibintu byose tugendana bihenze. Urabizi. Birahenze niyo mpamvu nanjye ngiye gukora buri kimwe cyose. Okay. None nta kibazo sheri. Buri kimwe cyose ariko nanjye nshimisha. Buri kimwe cyose ndagifite ku bwawe. Noneho ntiranyiriza umbwire ngo nangahe. Urumva ukwezi kumwe hishyura 50. Urumva ndafata 50 ukamubirira n'amezi 10. Ubwo nangahe? Uzise? Sheri mfite ikibazo cyo mu mutwe ntabwo ndi kumva neza. Ngira ikibazo cyo mu mutwe ntabwo ndi kumva neza. Ntabwo uri kumva? Mfite ikibazo cyo kutumva nyine ntabwo ndi kumva neza. Iyo bigenze biteze? Iyo bigeze mu mibare? Oya iyo bigeze mu mibare ntabwo numva kubera kumwe n'imbwa se.
kumwe n'imbwa oya ntabwo ari imbwa ibyo si byumvise ute kandi turumva ra nyine iyo bigiye mu mibare ntabwo numva neza iyo bigiye mu mibare urabesha nzakurongora kandi ku buntu nzagutikura ku buntu njyewe sake ntabwo nzi inzoga yako karayisize Ndagukubita sa. Nta n'isuri gukubita umuntu ufite ubumuga bwo kutabona. Ufite buke? Ubumuga bwo kutabona. Cise yabonaga hari gukubita. Arataye marambeshyera. Sake yashatse kuntwara imitungo kuva kera mbese no kunyica yarabigambiriye. We na Rebeka. Ndabizi nawe nabyiboneraga nzaba umugabo wo kubihamya. Ariko mwasinze. Twasinze cyane we wasinze uri kuniga umuntu utabona. Nta nimwe. Mwasinze mwebwe. Uyu sari ubona uyu nguyu yaranyisha. Reba. Warangiza ukanashinyagura ngo yarakwishe gute umuntu utabona yarakwishe. Gute umuntu utanakwishe. Uzi kuna mvutaguye buriya. Reba hanga. Ese mbijema. Isi inkoni. Umva sa. Icyambere cyo nakubwira. Wewe fata umwanya wawe uzaje kubuyobozi. Ujye kurega uno mugabo nawe ndazakwica. Nabazimu niki. Nuko utari kubyumva ntabwo ushobora kubyumva. Uyu sara yaranyishe. Ariko wagiye kakumbeshyiraho. Gute wambwira ati umuntu utabona yarakwishe. Yarakwishe se gute? Nubwo udashobora kubyumva. Ariko wagiye kakubeshyira. Ese wari ukiri he? Ibyo mboneye mu nzira ntabwo. Iyo ureka kubireba se ugafunga amaso. Ninde wakubwiye ngo ubirebe? Ariko uko abagabo nta muye mugira. Sake ifate ajye kunigagura Sara uzi yuko atanabona. Ibyo se wabikuye ko umuntu wakurenza. Byo wabikuye hera? Umunwa waranani. Nje nabyiboneye. Hahandi muri kakabiri mujye gukunda kujya kunyweramo ariko umunigagura. Hanyuma se yakubwiye ko yamuningiraga iki? Nanjye ntombaza ibyambwe numfishe rwose bidafututse. Ngo Sara yamubonye asohotse ngo atangira kumundagura. Nawe unyumvire. None se karuko nta bwenge ugira. Sara utabona yagiye gukubita Sake yari kumukubita murebesha iki? None se siyo mavine nanjye ne nkubwiye ko nanjye natinze ndi muri ibyo bya ko byancanze. Gusa urumva ari ndamuntu nyine wabyemera ibyo bintu. Kagende. Ubu ntabwo ureba ukuntu wanyerereje. Ubu ntabwo wanyerereje nta bantu bari bagiye kujya kunyigurira icupa. None reba amasaha ageze. Nguri muri ubwo butike bwawe budafite 12. Umva icyo nakubwira. Ugira inama uri mugabo. Kuko n'inshuti yabagira kuko arakuri kuse gatoya arahura n'ingona. Hanyuma se we kutazimugiriye. We kutazimugiriye ntabwo mwari muri kumwe. Nje nazigiriye Sara ko none nabona gufite ikibazo ubabaje. Mva nkubwirire wa mugore we. Kandi reka nkubwire. Kwishanutse kwa umunwa wawe warakunaniye. Umva ntuzongeye kunyita ngo wa mugore we uri kunyumva. Igihe ujya ugufata umwanzo kangurisha naje nagarutse mpindutse ikindi kintu uri kumva ntukanyite umugore. Nemba narakugurishije ntabwo wampombe. Nawe wihombeje. Ntabwo wambara igihombe. Kandi wa mugore we uzambona tu.